Nitwa Karima Cyril nkaba n'umutoza mukuru wa Titans. Buri tuvuye mu munsi ni kumurika ekipe, kwereka ekipe ko tuvuye tujye mu kicyo cya mbere, no kugaragaza umwenda wa ekipe mushya tuzakoresha muri rushanwa. Ni izihe ngamba mufite ku bakunzi banyu? Twatangiye dusaba kujya mu kicyo cya mbere, usanga amategeko atabe twemerera tubanza mu kicyo cya kabiri, twihe intego yuko tugomba kuva mu kicyo cya kabiri nta kipe dutsinze. Uko twa tujya mu kicyo cya mbere, intego yacu ni iyo kuba amakipe akomeye hano ane mu Rwanda. Byose ubuyobozi ufite ekipe ifite ubuyobozi bwiza, ibintu byose birakunda. Twagize ubuyobozi bwiza, dushaka abakinnyi bakomeye, turabatoza mu gihe gihagije, dukora imyitozo igihe gihagije, dushobora gutwara igikombe. N'ubu ngubu ni uko dufite abakinnyi beza, twakoze imyitozo ihagije, nabwo bizatuma dutwara igikombe kubera ko twiteguye. Ikintu nasaba abakunzi ba ekipe ni ukutuba hafi bakaza kudufana, kuko buriya ekipe inezezwa abakinnyi banezwa no kubona abafana babari inyuma bakadufana. Icyo gihe bazaze rwose tuzabereka ibyishimo kandi tuzatwara igikombe, turabyizeye.